Sintambiwe ni warambi kwaga Sintambiwe ni waruhaka Sintambiwe ni wachokuraka Amma Kuna mubu sisi Kuna mubu hanga Kuna mubiri binuzani mchiramu Rajie Amatopi kifuga ngo isano ya maizu Jende wandike kuisano ya maso. Jatu nyembite ichireza hochane. Abanye shuri bose yigishije yari wa mprofesori ujia kwinjira mu ishuri. Uwumva ka wese akavuga ati ngiye kumwenyura. Isomo interuro imwe ijyana n'urwenya. Indi interuro ijyana n'urwenya. Indi interuro ijyana n'urwenya. Yaragiza akavuga ati umuntu utazumvira fizike muri runo rwenye ntabwo azaba mu gihugu ntabwo azabaho ngo bishobore kuko uru rwenya ruvuze byinshi ya ndamushimira asinzire ndetse mu mahoro icyo twizeye cyo mu gitondo cy'umuzuko hamwe na tantine wacu izabari familia ngari kandi namwe turayibatuye ndo muhanzi mu byo nkora nabyo bibamo nifuje kumwandikaho indirimbo kuko ubuhanga bw'ibyuma bitari kugenda neza ariko ndayiririmba ukwiri ni hagati y'imihanda Munyinyanyi za turagukunda Nyaruguru yose iragukunda Amashuri neza turagukunda Grupe skolere runyongi Imanuro zawe zirindwa mubi Hagati y'imihanda itatu Uva mukiyo vuva kumutumba uzamukuva kwifurino muduhanga twiza twinyabutatu waricara gukadusetsa twarakurebaga tukanyurwa wadusekera tukanyurwa Ineza yawe n'urugwiro ryawe ntibiteze kutuva mu mutwe Ese ko wowe mabonanye imyaka yose mabanye Ibyo kurya mwasangiye urugendo rurerure mwakoranye Amashuri menshi mwiganye Imanuro nyinshi yakuhaye Usumvusa mwibukira buki Ese mubonanye wamubwira iki Sindambiwe ni warambirwaga Sindambiwe ni waruhaga Amma mani shoro twabagaho Izuba riva twabagaho Amagambo watubwiraga Tuzahora tuyakumbura Abiga kugenda waratwigishije Ubaho tugeze yari wowe Amashuri twize yari wowe Ibyo dukora yari wowe Sakumi n'imwe z'umugoroba Kwa mu kigo ngenda Naguciye ho kwirembo Undembuza rimwe sinabyumva Urembuza kabiri
sina tyumva unuma huwa twagendana ka cyoje ndubwire kariya gahungu kazi hano ngiri cyo abasa niko cyanjenze naritabye niko cyanjenze ndagusuhuza ntiwatinze kumbwira icyo unshakira warambwiye uti icara naricaye umfata ku rutugu umbwira amagambo ntazibagirwa uti dore turi hano uzagerageze ntuzabure hano watsinze neza ibyo nakubwiye wakoze neza ibyo nakuhaye ariko icyo ashaka kukumenyesha uzarinda upfa witwa umugabo sindyabiwe nzabikindiraho sindyabiwe sinzabyibagirwa impanuro zawe narazikunze iteka nzahora nzigenderaho ngira icyo nkubwira ku bana bawe kirisiti ndafite umurage ifete nuko afite umurage yerize nawe Olivier nawe afite umurage nabagukomotseho uko bangana ndagira ngo nkubwira aya magambo ya mutuzi usize abagabo sinzira neza usize abagabo sinzira wiziguru usize abagabo ikivi wasize tuzacyusa umurage w'urukundo tuzawuhorana nyagasani mana yo mu ijuru intore zawe ugira aho uzishyira imidari wambika abana bawe sindambiwe turawumusabiye inyenyeri nziza ku rutugu inyenyeri nziza ku ntugu se abo yabyaye tubambariye imbunja nibahumure yasize abagabo muri cya gitondo ndakibatuye muri wa musezi utagira ukusa muri cya gitondo cyiza cy'abahizi abarahanda basabye ntazababure sindambiwe ntazababure sindambiwe ntazababure muri cya gitondo kizira amatage sindambiwe ntazababure